Wataye ubwonko pe. Iwanyu umenya nyoko yabyaye umusazi ntiyabimenya. Umusazi ni nyoko. Mu buzima sinjya nkunda umuntu umenyera. Urabona utanyanduje sha. Ah, kuba se isa ari we nyiri aya mazu, ibyo ngibyo bimbwiye iki? Nyine bwira nyoko aze tugende. Nakubwiye ngo genda utware nyoko niba ari mwasha. Noneho cyakoze inzara runo rugo rwa Gasake, nimbona inzara itatunogonoye bazangaye. Nijoro twarariye umushogoro, turishije rucakara zitagira umunyu, none ubu nasoromye ibicunshu by'ibicucu by'ibyumbati ya gitamisi. Ubu se noneho urareba tutari buze kunnya nk'agaca ruriya rusaza basanzemo diyabete na sida, noneho n'umuvuduko w'amaraso uraza kuziramo. Ibi ni reka byose mbishyiremo, n'ubundi ni ingurube. Ibi ni ibintu. Mwana nyagasani. Nyiragahitira ndanze, mbaye nyiragahitira burundu. Ibisa nabi gute? Ubu koko ibi ni ibintu? Koko umuburagasani abura ku gondeberara amafaranga data nywera, abura kugura isekuru n'umuhini, ibi bizima n'ayo abonye akayajyana mu ndaya. Ruriya musazi umusoko mba ndira ubusa. Ibi ngibi ndakubyaza agahambira, nubwo bavuga ngo kubyaza isekuru kirazira, ndakubyaza n'ubundi nanjye nabuze umbyaza. Ubu se ubundi niyo umugabo yaboneka, yewe kabiswa ntanamubonye, niyo yaboneka se ubu hano kwa Gasake yaharamura iki? Ngufashe gusekura sha, ngufashe gusekura. Reka ngufashe gusekura. Wese uteye uturuka he? Aho utankubita umuhini da, nigenderaga. Itonde, woroshyamo gake. Bagenda muri rurante. Ni mwebwe mutera data umwaku ntitugire icyo tugeraho. Okay, ntacyo. Bwira nyoko aze. Eh? Bwira nyoko aze, bari bamuntumye. Kereka nugenda ibyo bari bagutumye kuri mama ukagenda ukabibwira nyoko. Ntabwo ushaka ko abona sombe? Sondori? Ariko izo sondori neza kuhira neza no ko nta ngurube dutunze, tukaba nta nkoko dufite, kereka izo sondori nibazigutobera ukazihiha. Ubu se tugiye kurya ibi bibabi bya gitamisi twiyanze, ko ushobora kunyaza mu bwonko uyu muhini nkaba ari we nkusekuza mu bwonko? Ba nyine bumva nyine. Ubwo nta soni? Ese waretse kuntera umwaku? Gende kugutera umwaka kandi ari wowe uri kwitera. Wasekura neza se? Abantu usekura gake gake nyine nk'umukobwa w'umunyarwandakazi. Ndebera ndakazica amabere. Akuzi ko wataye ubwonko. Wataye ubwonko pe. Iwanyu umenya nyoko yabyaye umusazi ntiyabimenya. Umusazi ni nyoko. Mu buzima sinjya nkunda umuntu umenyera. Urabona utanyanduje sha. Ah, kuba se isa ari we nyiri aya mazu, ibyo ngibyo bimbwiye iki? Nyine bwira nyoko aze tugende. Nakubwiye ngo genda utware nyoko niba ari mwashakaga no kujya kumwihenangamo. Ntabwo mama ari we mwabonye uciriritse, mujye mugomba kuvuzura mugasigaza imvuzo. Ntubone data arwaye sida, wasanga ari na nyoko wayimuteye. Sinjya numva iwanyu nubwo muri abakire, ingo z'iwanyu zirara zishya. Kugira abagore babiri mu rugo rumwe ko mbona ari hatari. Ubu papa we ntiyarwambaga iye ku mutwe. Ntuzi urwose yambaye. Dore afata isekuru nsekure gasekuru. Gafatana n'iminsi, njyewe ujya kunkubita umuhini se ndashaka gupfa. Ubundi se cyari kikuzanye ni igiki? Nyine bwira nyoko, urukumva? Mubwire yuko mera mushaka. Nyoko ntahari. Mvuze nyoko ariko. Nyoko na mama bose ni abagore kimwe. Reka okay, tubyoroshye, reka kurya amenyo umbwire mama wawe ari he? Nubwo mama ari umutindi, ariko buri ugiye kureba neza we wasanga mama, ubu wasanga nyoko nta n'imyeyo yaciye, ariko icyakwereka mama. Mwebwe hano Dore murayifite? Dore igenda ihuha. Imyeyo se singiri hariyo. Igenda ihuha, wayimenya uteze? Nyoko ntayo afite. Urabona tukenye ku buryo twabura umweyo twebwe? Kanisekurira isombe ubwo nasi ubu se naburaye. Okay, niba adahari rero tugende rero ujye Ibivoka data tugende yaraye kuzana azanye. ubutumwa bwa nyoko nyine. Ibivoka data yaraye azanye ntiyabihihaguye nk'ingurube. Nyine tugende ujye gufata uriya muzigo wanyu uwukuremo. Kajyanwe ntambike ese ngo namubwire. Nakwigendera da ko buriya. Oya, nakugenda. Impereri ikanga kumva. Tugende mwana, ujye gufata umuzigo wanyu. Biriya bigori nubwo wabiseye ariko mwabifata. Ibigori barabiseye? Barabiseye nyine. Ahubwo sha. Ntabwo wumva. Ahubwo twaba twongeye turiye, turongeye turariye. Tugende rero. Waretse bino bintu nkabikumenaho? No kugira ngo Ukajya kwereka so na nyoko ko twagowe neza neza, nicyo kimenyetso yawe. Wabyikoreye se ukabimujyana ukabimwereka, apana kubimena. Nkagenda nikoreye isekuru? Ahubwo se waretse nkayigukorera? Urashaka ko mpfa nkenyutse? Wapfuye ari wowe ukenyutse. Tugende. Ariko ibyana by'ibikire mwabaye mute? Kandi nyamara njyewe iyo mfunze ingumi bafite imbaraga. Kumura amenyo nabibonye. Tugende rero. Ahubwo se kuwiyisha ataririrwa kubona nyine muri iyi nzu nta muntu urimo, nk'uko nta kintu kirimo nta n'umuntu urimo, waretse tukajyamo hariya, washaka ukamana desi. Tujyemo hariya muri desi. Cyangwa niba ntazo ugiramo, ntazo ufite, tugende unkorezeho gusa, byibura mbona imbaraga nza gupikaguza iyi songa. None se ubwo ngubwo ndagukoreza hehe ko ntari igiture ngo urakoza mu isosi? Wowe urayifata ugende ukozamo gusa. Iki? Eh? Iki ndakoza nko gusa? None isubye si bibaye se? Wowe nushaka sobanura hano mu kiganza, uragenda ukozamo uku nguku unyirigita unshimira. Uzi ukuntu ndi buze guhita nseka? Okay, zana ngo ukirigite. Oh, ibyo ngibyo turabikorera hariya mu cyumba. None se kandi na hano biri kugaragara ko biri gukorwa, si byabaye? Ngaho ufata isekuru tugenda. Jya hano mu cyumba. Ndakubitwa n'iminsi uri kunzonogora, warangiza uri umaze kunzonogora inshuro zingahe? Batisi! Nagukubita. Hano kuri iyi mbuga ni iya Nagukubitira hano ukumva. Hano ni kwa Sariko. Ntabwo iyo abantu baba mu nzu zanyu, twebwe tubahereza imibyizi we gashibutisi. Nta kibazo utangwa. Garuka nongere nkubwire. Umbwira iki wa mununi? Ubwo namubwira akantu gatoya kanyuma ndanaguherekeza. Nari nibagiwe kukubwira ko data yaraye amotsa mama ye. Mama yaba noneho yahindutse nka nyakabwana, arahebeba. Niba noneho data ari kumupikisha umuhini, niba ari ipombo, niba ari ipiki, bino bintu noneho sinzi ahantu nzajya kubariza. Ese intuza cyagiye ipombo yimukiye hano bana? Ndagira ngo njye kubaza so niba yaryamanye na nyoko nyine, ayo marorerwa aberamo n'ubundi namwe ariko bigenda. None se iyo nyoko na so baryamye wumva Ariko si ubu tuvuga ko igihe nahereye nta nubwo iri kweguka. Ah, Rero uri kunkubita ukankubita. Ko numvaga ibyana by'ibikiri iyo biriye ibinyomoro bikarya ibiryo byose, imirati n'amafiriti, imibiri irashikoka, ubushyuhe bukabazunguruka mu mutima no mu mubiri hose, wanjyanye nkurusha gushyuha ndi umwana wo mu batindi, imvunza zarandenze, niheshwe n'umwanda. Ubu se mperuka koga ryari? Ntihashize nk'imyaka 5. Ngwino byo gufata sondori Ariko se urajya he? Nawe tujye mu cyumba, nakubwiye ko mama adahari. None se Ndekura. uranjyana mu cyumba cya nyoko kugeramo iki? Tugende nyine, ndabikwereka. Nyine tugende, ubanza uzane uwo muzigo. Tugende batisi, noneho nta by'iwanyu nkikeneye. Utankira ishati. Nicika ubwira aba yiciye, n'ubundi biraba yaracitse. Reka twumvikane, ndekura nyine twumvikane. Tugende mu cyumba, nta soni. Mama ntahari, data ntahari. Ariko wigira ikizeba. Nyine ikibazo ni kimwe hano, ntabwo bantumye kwinjira mu cyumba cya nyoko, urumva, cyangwa icyawe. Uranjyanamo kugiramo iki? Nakubwiye None se yuko ngiye kwifotoza se? Eh? Ngiye kwifotozayo? Tugende njye kukwereka amafoto data kera atarazana mama, abakobwa bose yasambanyaga, amafoto yabo bayarara munsi. Ubwo bivuze ngo nawe ugiye nanjye ugiye kumfotora se? Tugende. Ako tuvugitse ukuri. Buretse ntabwo kuva navuka ntabwo nari nifotoza, utamfotoreramo hariya. Mbese ntizakubwiye ko ngiye kugufotoza? None uri kunjyana kugira iki, ko ushobora kuba ugiye kunjyana guterekera hariya, ko wasanga mufiteho igicumu? Tugende ujye kuntorera inda. Ndasenga njyewe. Ngwino ujye kuntorera inda. None kugutorera inda njyewe, uko ubizi ngende umusazi nkawe? Noneho uzi ko narwaye inongi mu maguru? Intongi? Jya kwa muganga, jya kwa muganga. Kwa muganga se hiki? Urumva? Batisi waga. Naje, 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 naje. Tugende. Tugende rwose. Wigenda nk'imbata. Oya, jya imbere. Njya imbere. Ndakazica amabere, jya imbere. Jya imbere. Urumva? Okay, ngaho ngwino, vayo upfa kubisoza. Banga. Batisi, tugiye aho gahambirwa we. Batisi, Batisi, utaza kwica gapfa we.